iyo baza umunsi ku wundi uhereye none ukageza kera, uhereye kuva Yesu ajya apfa kugeza uyu munsi, ibyahanuwe birasohotse. Bibiliya ni iki? Bibiliya ni igitabo cyera cy'abakirisitu kirimo ijambo ry'Imana, kigizwe n'inyigisho, amateka, ubuhanuzi n'amabwiriza bifasha abantu kumenya Imana no kubaho neza. Ibice bigize Bibiliya: Isezerano rya kera rivuga amategeko y'isi ya kera, abantu b'Imana nka Mose n'abandi n'amategeko bahawe. Isezerano rishya rivuga ubuzima n'inyigisho za Yesu Kristo n'uko abantu bakizwa. Icyo Bibiliya imaze: kwigisha urukundo, ukwihangana n'ukuri, kuyobora abantu mu buzima bwa buri munsi, kwereka inzira ijya ku Mana. Mu magambo magufi, Bibiliya ni igitabo kigufasha kumenya Imana no kubaho ubuzima bwiza.